mwasangaga ari ku ruhande rw'umuhungu uhagarariye uruhande rw'umuhungu aratubwira niba byasakaga ku ruhande rw'umukobwa niba byatanzwe niba rero yakomeza uhagarare kandi baba babizi hanyuma turagira ngo rero n'ibyo mwasangaga umuryango w'umukobwa mwana bitanze muratubwira ko byatanzwe byose mwarabyakiriye nta kibazo umuntu aracyarambuye ngo ariko abasezeranya mubakomere amashyi mubashimire ko mwemera ko dusezeranye ubukwe imbere y'Imana n'imbere y'itorero n'imbere y'imiryango murabyemera murakoze ibiganza yego murakoze hari ubihakana ku giti cye tugasuzuma igisubira ikibazo cye nawe murakoze nanjye rero reka mwebwe muraza kutubwira mu byiciro mwicane hanyuma dusome ijambo ry'Imana Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufashe umukwiriye uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose ariko umufasha umukwiriye yarataraboneka Uwiteka Imana isezereza uwo muntu icura arasinzira imukuramo urubavu rumwe yasubiza inyama urwo rubavu Uwiteka Imana yakuyemo uwo muntu imuhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati uyu nagukunda uyu ni izina ry'umugufwa yanjye ndakara ko mara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe umugabo umurongo ukomeye cyane wa 24 nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata bombi bakaba umubiri umwe turakira ijambo ry'Imana amagambo ndavanamo amagambo atatu gusa nuko Imana imyaka yose yo gukora ubuzima bwanyu bwose uraza kwitwemera nawe ni ukubana ari mu myaka yanyu yose ni ukuvuga ngo ni ukubana akaramata ijambo rya gatatu ni ugusiga ku buryo yaririmbaga muri iyi korali haleluya yagiye ntakibazo y'umujyi ubu yagiye abasiga neza ababyeyi arabasiga ajye kubana n'uwo bashakanye n'uwo bagiye gushakana yamusubiyeyo ukumva umwana wanjye wizi biba ari ikibazo gikomeye ntabwo uvuga ngo yizi reka rubyiruko namwe basore mwikekana buriya byarangiye mu kanya muragira mujye mu popere neza ubwo rero ni ugusiga nta muntu wemerewe kujya gusubirayo ababyeyi bamusura ariko agomba kugenda agashaka aguke umuntu reka mbanziriza hakurya ahangana umuntu uzakora ikosa agashakana n'umusheri we yarangiza akabona bigeze ahantu kure nyuma y'abacyumvikana ntabwo muzumvikana 100% kereka Imana kuko ntabwo so kubabyara ntabwo ari umwe na kubabyara ntabwo ari umwe ntabwo munsi bereye umwe atubwiriye undi agatubwira ariko igihe mwemeye gusezerana mukajya kubana kirazira kikaziririzwa kwishyira ku nkeke umugore wawe cyangwa umugabo wawe ukajya kumwiruka Imana ikubara nk'umusaza reba ukuntu yambaye ikibuka hindukira neza hindukira umubwire uti sheri usanga sheri niba nzamwita simbizi ariko umunsi uzabihindura ukavuga ngo wakinuye mbese we yewe Imana izakubaza impamvu wahinduye akanwa kawe cya kabiri numwirukana ugashaka undi ntabwo Imana izabimenya ndi imbere y'Imana imbere y'imiryango basezeranye isezerano rya gatatu iri ni isezerano rya kangahe ni ryo rikomeye isezerano rya mbere ni iry'abo bombi byanditse muri Malaki ntabwo ndi buhasome byanditse muri Malaki 2:14 naho abasomeye namwe muhumve mugende mu Malaki kangahe iravuga ngo umuntu uzasenda umugore wo mu busore bwe Imana izamuhana mbabwira ikindi kintu gikomeye Yesu ashimwe isezerano rikomeye cyane ry'abo bombi bangahe mugomba gusangira mugomba gukundana mugomba mbese ibintu byose mugomba kubikora hanyuma rero Aline n'abahindukiye nawe nukora ikosa ugasiga ukareka ukawukana ukava iwanyu ugasubira iwanyu cyangwa ahandi nta Imana izabikubaza rero Bibiliya ivuga ngo iki mu Efeso 5:22 gukomeza kumanuka avuga ngo bagabo mukunda abagore banyu ngo Kristo yakunze itorero akaryitanga aravuga ngo namwe bagore muganukira abagabo banyu ibyo nakuzajya kubikora ku mwana n'ijoro kandi mu bikorere wiko ku masezerano mugiye kugira ngo
ndagira ngo muse nk'abahindukira muhoberane umwongoro umubwire uti uranemerera dusezerane ntabwo wakaniraza kumbwira kugira ngo naza kureba gusa muhobere mubwire n'akantu keza mubwire uti uracyankunda none ntabwo turacyankunda ubu turacyabirimo neza mbere bijya mu bihorere baraza kumbwira none mwameze mwumva nta kibazo yego muracyabyumvikanyeho ndagira ngo rero ushatiye mikoro yawe amagambo ngiye kukubwira uraza kumbwira ngo ndabyemeye cyangwa ndabihakanye urambuye ikiganza cy'iburyo